za nsoreza kukanuka gira gati aba bajene bashutswe na wenda nababyeyi babo kuko ndaza ntarano ndi buze kwinjira mwereke ko majorities yabashobora kujya ku rugamba bakarwana mu kitwa FDLR kanukanye nabana bamwe bahunganye nababyeyi babo nyuma yuko ababyeyi bare bamaze gukora ibyaha ndetse abandi hari abiyumvaga mu inyoko muntu cyane biyumvaga mu bwoko bati bwo twebwe turi abo muri iki gice cyakoraga genocide reka duhungane nabo bari bari kuyikora wenda tudasigara ha nta wamenya ababohoye igihugu bashobora kugira gute kwihorera urumva niyo mpamvu ubuhunzi hajyamo abagenda ari bukurikiza izindi abagenda kubera nta yandi mahitamo abagenda kubera batazi ngo what's next iyo population yose muyumve mu kitwa FDLR twinjiye mu neza none turebe ushobora kwibaza uti niba baragiye muri 94 irimwe abasirikare barabahabye Imana batsinzwe urugamba ubwo ko imyaka 33 baba bagihari yitere kwa FDLR ku Rwanda egare kwiyahura nkuko nabanye umusirikare banyu bahageze babaga muri FDLR bageze ku Rwanda bakabibona ibyo byose ngira ngo namakuru mwakabaye munafite bayi kugeza amagingo aya ariko none ikindi kintu gikomeye abo nabo bafite amakuru meza yo kugutera Rwanda bisa nko gutsinzi ho bidashoboka nyine abo nabo simpamye kuri bo bantu baje ku mirongo y'urugamba rero ngo bavuge ngo turatege urebe kuki FDLR ihangarikishije u Rwanda egoreka hanongire mbifurize kugira ibihe byiza cyane ubwo ni mwebwe mwese mukomeje kubana na Muhabura TV kuri mwebwe mukomeje kubana nanjye kuri mwebwe mukomeje kunkurikira mu biganiro ndetse abirumvikana na gahunda zitandukanye bategurira umunsi ku wundi kuri ku muntu wese wagize amahitamo yo gukurikira Muhabura TV ni iby'agaciro wumve yuko ubundi umuntu agiye kubigereranya nta kintu yabinganya kuba waraje ukaburi muri imbaga y'ibihumbi 43 bigiye kuzura 44 hafi biba binkurikira umunsi ku wundi ni iby'agaciro mbahaye ikaze rero mu mbone mu karere yacu aka kanya tugiye kuganira ku ngingo zikomeye cyane ariko reka nizere ko bankurikiye muri mu Rwanda mukomeje kumera neza bankurikiye muri hanze y'igihugu cy'u Rwanda ubwo namwe mukomeze kumera neza mu bice bitandukanye hari abankurikiye bari ku manwa abankurikiye n'injoro abankurikiye babyutse cyangwa se isi ntago uyu mubumbe w'isi dutuye ubundi duhuza amasaha kwaze niyo mpamvu ntatangira kugira ngo gica munsi cyiza cyangwa se gitondo cyiza Isaiah yose nkurikiyemo nizere ko cyangwa se nkurikiye igeze nizere ko ukomeza kumera neza cyane twebwe rero Rwanda abanyarwanda inshuti z'u Rwanda turacyari mu minsi jana yo kwibuka ku nshuro ya 33 genocide yakorewe abatutsi mu gihumbi 1994 reka nizere ndashidikanya yuko dukomeza kugenda tumera neza mwabonye yuko hari cases zatangiye kugaragara z'abapfobyi bakanahakana genocide yakorewe abatutsi abo ngabo inzego zibishinzwe zirabakurikirana nk'uko mubizi mu Rwanda nyine niko bigenda byo nta surprise bigomba kubizamo mu gihe hari abagaragaye bica amategeko nkana banijandikamo byaha mu buryo cyangwa ubundi nizere kurera abanyarwanda ndetse n'abatuye ku butaka bw'u Rwanda ngo dukomeza gutera ikirenge mu cyabakuri byiza kwirinda nyine gukora ibintu bishobora kugonganisha n'amategeko ariko by'umwihariko muri ibi bihe turi mu minsi ijana nyine yo kwibuka inzira karengane za genocide yakorewe abatutsi waba ukumeze kose icyiciro wakumvamwo uko ubarizwamo cyose ibimvuze icyiciro kuko mu bihe byashize kwibuka wasangaga ari igikorwa bakunda abamabusanga hari umubare munini bagira bati hoye ibyo nibitureba nibihari wabarokotse ugasanga nyine harakuntu abantu batarabyumva cyane ariko nashimira abanyarwanda yuko umubare munini majorities batangiye kugenda bumva yuko kwibuka ari iby'umunyarwanda wese ndetse n'igikorwa cyatangiye kuba cyisinga ari muri rusange mu rwego rwo kugira ngo hatazagiraho ya ideology ya genocide ishobora kuba yakongera ikamenera andi venifu bamwe mu bihugu by'ibituranyi bo bayisasiye barutire baracyaye nyigeza baracyaye biba mu buryo umwe cyangwa ubundi byo rero bikorerwa hanze y'igihugu cy'u Rwanda nekereza yuko bitaba impamvu yo kugira ibyo twica iwacu mu gihugu cy'u Rwanda ikaze mu mbone mu karere yacu aka kanya turaza kuganira ku makuru menshi cyane ariko turaza gutinda cyane ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo of course ndetse n'u Rwanda ni kiganiro ngira ngo abajene abantu muri mu myaka itari myinshi cyane mugiye kugiramo uruhare mu kano kanya ndetse ndaza no gukenera ibitekerezo byanyu umubare munini w'urubyiruko harimo gahunda yo kuba narabonye tumeze nk'aho dutuje abandi bari muri show busy abandi bari mu myidagaduro isanzwe abandi bari mu bigezweho n'ibindi nk'ibyo ariko ubuzima bwite cyane sinzi ntabwo ndaza kuvuga bose ndi kuvuga majorities turi busy mu zindi business ariko ubusanga ubuzima bwite bw'igihugu n'amateka n'ibishobora gusubiza inyuma igihugu ubwo ndi kuvuga mu buryo bwo kuvuga ariko not mu buryo bwa action mu buryo bwo kuvuga ariko ngenganira n'abajene majorities ubusanga arimo kubitinya icyo ni kimwe hakabamwo kuba badafite amakuru cyangwa se amateka hamwe bibimvana itatuma bamwe bemera gusharinga ibitekerezo no gutanga ibitekerezo bishobora gusobanura
kuri bimwe mu bibazo biba byugarije igihugu ku buryo bw'umupaka ariko uyu munsi rero nateguye ingingo zikomeye tugiye kuganiraho ariyo mpamvu nari nkubwiye ngo ndaza gukenera urubyiruko bari imbere mu gihugu memo n'abari hanze y'igihugu cy'u Rwanda turaza kuganira ku kintu gikomeye cyane ni ikintu gihangayikishije igihugu cy'u Rwanda mu bihe bitandukanye u Rwanda rwaranditse rwaba kwandikira umuryango w'ubumwe bw'Afrika bwa African Union haba kwandikira kanama k'umutekano ka UN ndetse n'ibihugu bitandukanye hirya no hino urumva ko icyo kibazo gihangayikishije u Rwanda mu buryo umwe cyangwa ubundi tugiye kuganira ku ngingo ikomeye irakomeye irasaba ubushishozi no gutega amatwi cyane tukumva uko bimeze ingingo tugiye kuganiraho impamvu nakubwiye ngo bihangayikishije u Rwanda kugeza ubwo u Rwanda nyine runabisobanura amahanga yuko biruhangarikishije hanyuma ni ikibazo cya FDLR tugiye kuganiraho ese FDLR iracyariho irahari icyo ni kimwe abantu bakunda kwibaza hakuye ku butaka bwa Kongo bakunda kwinyuramo bakanabihakana kwita gihari ariko aba FDLR ubwo bakumvikana bavuga ati turahari kandi turakomeye kandi gahunda iracyari ya yindi no gutera u Rwanda no gukuraho ubutegetsi bw'u Rwanda none ngiye Kigali mu Rwanda mbana n'abanyarwanda ngendana nabo dusangira ibitekerezo none tugiye kuganira baba ari imbere mu gihugu n'abari hanze turandaza gukenera ibitekerezo byanyu turahera kuri iki kintu FDLR iracyahari icyo ni kimwe turaza kubyinjiramo hanyuma niba igihari FDLR yanyayo yakakanya igizwe na bande niba FDLR hari igizwe na bande icyo ni ikintu tugiye kwinjiramo deep turebe ni bande bagize FDLR ku buryo kugeza amagingo ya FDLR hangarikishije u Rwanda icya gatatu u Rwanda rwumvikanye mu bitandukanye basaba abagize cyangwa se abarwanyi ba FDLR gutaha bakagaruka mu gihugu hari ikintu ndi buze kubumvisha nabonye abantu bavanya bakunda kuvangitiranya cyangwa kwitiranya FDLR ni abantu bahunze igihugu ariko uburyo bahunzemo ntabwo umuntu yavuga cyane yuko bigeze bahunga guverinoma iriho ari uruhaye yabigizemo benshi bahunze kubwa impamvu zabaturutseho nyuma yuko bari bamaze gukura icyaha cya genocide bamwe barahunga bahungana n'imiryango yabo sometimes ni ucukumbuye kiko kugira ngo ntegure ino ngingo nze tubiganire ubu byansabye kwicara igihe kitari gito maze iminsi iringa itatu nicaye nsoma ngenda nsoma aho ndi buze no kwifashisha imibare tukagenda turebaho ingingo zimwe zivuguruza izindi abari muri FDLR bose ntabwo ari abakoze genocide yakorewe abatutsi mu 1994 nta nubwo FDLR umubare munini cyangwa se fondateri wa FDLR ni ex-Safari nimvuga igisafari umva ikitwa gafari nyine bari abasirikare ba guverinoma yo kwa Habyarimana nyuma yuko batsinzwe n'ingabo za FPR inkotanyi basohoka igihugu kubwo ibyaha bari bamaze gukora bahungana n'imiryango yabo imwe muri bo cyangwa muri iyo itanagize uruhare mu byaha bari bamaze gukora ariko nk'umubyeyi cyangwa se nk'abareberaga abana babo abagore babo uburyo bwugire bari basagiranye no kubahungana kuko ibyaha bari bamaze gukora bishinjaga yuko bashobora kuba bagirirwa nabi hahandi bakubwira ngo nyiricyaha yirukanka nta n'umwirukankanye n'ibi byabaye rero kuri aba barwanyi ba bamwe muri aba bari muri FDLR icyo ni kimwe noneho iki indi ngingo ngira ngo turi buze kuganiraho duhuzeho n'ibitekerezo noneho ndaza kuba sharing ibitekerezo bijyanye n'umusisinguzi mba nicaye nkagenda ndeba kantu ku kandi kukibanga gutaha kandi guverinoma y'u Rwanda leta y'u Rwanda ihori bakangurira ni misiyo yabaye kuva kera basaba barwanyi ba FDLR basaba FDLR kuva mu mashyamba ya Kongo bagatahuka mu gihugu cyababyaye kukibundi badataha kuki hakiri umubare ukomeza kuba hariya bamwe barataha bakagenda bataha urusorongo hakaba n'abataha sometimes ukajya kumva ngo basubiyeyo ibyo turaza kubireba niki gishobora kuba kibyishe inyuma ariko subundi nyuma y'ibyo byose uruhare rwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuri abarwanyi ba FDLR interahamwe n'uruhe kandi uruhare ruranakomeye cyane so ibyo nibyo tugiye kwinjiramo tukareba tugasangira n'ibitekerezo hanyuma ndaza gusubiza ku kintu gikomeye cyane mwakomeje kumva yuko bafite ambisiyo ya FDLR irazwi izwi na buri muntu wese gahunda nuko bavuga yuko bashaka gutera u Rwanda bagakuraho ubutegetsi bw'u Rwanda bashaka gukura igihugu speeches zabo mwagiye muzumva ko benshi bifuza gutangwa nta mututsi n'umwe uri ku butaka bw'u Rwanda ibyo byo ni just it's a wrong way ibyo ni ibintu bigaragarira n'udashaka kubibona ahubwo tugiye kwinjira just on table dushyira ibintu ku meza tugiye kuganiraho turebe koko kubira iki so mbahikaze mumboni mu karere yacu ya kakanya nimboni mu karere muraza kugiramo uruhare mutanga ibitekerezo ku ngingo zimwe na zimwe munyunganira aho nshobora kuba naba nafite amakuru menshi cyane kuri byo cyangwa se abantanze bashobora kuba bafite package y'amatika menshi kurusha yo mba nasomye kurusha nange iyo nzi nibonera n'amaso kugira ngo ibintu bikomeze kugenda bimira neza cyane gusa ariko kurundi ruhande mu karere k'ibiyaga bigari amakuru ari muri menshi cyane perezida Cyril Ramaphosa yagiye kwihura na kwibonanira n'umuyobozi wa East African Community ubwo ni perezida Salva Kiir
Salvakir, perezida wa CID Sudani, byanga bikunda ni muri ya gahunda yuko perezida Cyril Ramaphosa uvuga yuko wemera yuko yamaze guhindura intekerezo, wivugira yuko byanga bikunda ikibazo cy'umutekano mukiye kiri muri Nord Kivu cyose gishingiye kuri kunzira ya politiki kuruta uko yaba inzira y'urusoro. Uyu musaza niko yamaze kuyivumbura. Ibi ngibi urumva ko ni ukubusanya na Tshisekedi ndetse na Ndayishimiye. Impamvu abusanya n'izi nshuti ze zagaragaraga nk'inshuti z'akadusohoka nuko yawo Tshisekedi uretse Sadak yiyambaje akiyambaza n'uyu Ndayishimiye nyine ubwo sinzi ikinyarwanda cyiza gitomoye nabivugamo, ariko yashatse kuremereza ikibazo ndetse no gukururutsa ikibazo mu by'ukuri mu buryo butari bukwiye. Umugabo yigeze kuyobora East African Community, ariko yatunguye ibindi bihugunye muryango kuba yaratanze ingabo zikajya kugwanya no kurimbura M23. Mu by'ukuri naho Perezida Paul Kagame na Museveni bakunda kugaruka bati ku kibazo cya nyacyo bagicijuru bakanakirengagiza. Yaba uyu Ndayishimiye n'aba bandi bemeye gufatikanya mu kurwanya M23 nk'uko bavuga yuko ari abanzi kandi atari abanyekongo, mu kuri kugaragara nuko birengagije ukuri nkana kugaragara mu buryo wenda umuntu arirengagije bya politiki cyane kuri ku mpamvu ya 23 irwana n'ukuri yugiye mu mateka ugasoma cyane usanga igaragara cyangwa se yabifatitse, ariko ubwo wenda nakari gaciye hejuru. Rero ayo makuru ari mu karere nuko ikintu ugomba kumenya ku butaka bwa Uganda hari abigize cyangwa se urukiko rwarekuye abasirikare ndetse n'abapolisi bigize gushinjwa kuba intasi z'u Rwanda, gukorana n'u Rwanda, gutanga amakuru mu buyobozi bw'u Rwanda mu bihe bitandukanye, ariko bizi ni inkuru zifite aho zihuriye n'igihe u Rwanda rutari rumeranye neza na Uganda. Murabizi yuko abantu benshi cyane bagiye basuspectinga ariko ku butaka bwa Uganda, bamwe bagafatwa bagafungwa bari ku butaka bwa Uganda, memu n'abatemberaga bavuye ku butaka bw'u Rwanda bagiye hariya. Ni ibintu mwagiye mukurikirana cyane, gusa ndi kubona rero bafungwa. Wenda mbere yuko twinjira muri iriya ngingo yacu nyamukuru turaza kuganira ku mbone mu karere, nabanza nkababwira uko bimeze. Rero umushinjacyaha wa gisirikare ni Captain Ambroso Guma, yabwiye urukiko ruyoboye na Brigade ya Mugabe Freeman yuko afite amabwiriza y'umuyobozi w'ubushinjacyaha yo guhagarika ibirego biregwa abo batanu barimo retired Alexi Kasamura, rero ubarizwa muri military Police I Makindre na Lieutenant Philippe Neville Ankunda, uyu ni umupilote ubarizwa muri Special Force Commander ku butaka bwa Uganda, ndetse na Private Nathan Duane ni umunyeshuri cyangwa se yigaga mu byo gukorana no kubungabunga indege mu kigo cya Nakasongola Air Defense. Private Moses Asimwe ni umukanishi w'indege, ndetse na Private Godfrey Mugabi. Abapolisi rero barimo ASP Benoni Akanduanaho, ndetse na SP Frank Sabiti, ndetse na Captain Baguma ati rero cyangwa se Captain Baguma ati kubw'ibyo rero turasaba yuko abantu bose baregwa cyangwa se baregwaga barekurwa rwose. Mu gusubiza umuyobozi rero w'urukiko rwa gisirikare yemeye icyo cyifuzo yemeye icyo cyifuzo rwose. Brigade ya Mugabe yagize ati leta yakuyeho ibirego kuri mwese, bityo rero murarikuwe cyangwa se babaye free. So aba wenda ni nabaje mwitangazamakuru, ariko ntabwo ari abagusa n'abanyarwanda bagiye bahura na bino bibazo byo gufatwa bitwa intasaba. Rero nabashinjwaga gukorana n'u Rwanda no gutanga amakuru mu buyobozi bw'u Rwanda mu bihe bigiye bitandukanye, ibyo byagiye byanabaye ikibazo gikomeye cyane. Umuntu ntabwo ndibuze gutinda kuri ino nkuru, kandi even if urumva ko hari abantu kiri muri gereza bazira n'ubundi ibihe bitigeze kuba byiza hagati y'u Rwanda ndetse n'igihugu cya Uganda, umuntu yakishimira ko biri gukomeza kugenda bimera neza. Gusa amakuru nabonye nuko ngo nibongera kuboneka ibindi bimenyetso bishyashya ubushinjacyaha bwagaragaza, bashobora kuzongera ngo bakaba banafatwa, kuko hari n'abandi bagikurikiranwa ariko batigeze banafatwa. N'inkuru rero nta waza kuyitindaho cyane, ubwo umuntu yabyita ibintu byiza. Ikindi nuko nyine muri East African Community Cyril Ramaphosa agiye guhura na Salva Kiir, nayo ni inkuru umuntu atatindaho kuko byanga bikunda. Ibiganiro ni bimwe byahuje Excellency Paul Kagame na Cyril Ramaphosa n'ibyahuje Museveni na Cyril Ramaphosa, ntekereza ko ntawe biraza gutandukanira cyane niba yahuza Cyril Ramaphosa ndetse na Perezida Salva Kiir. Byose ni gahunda yo gushaka ibisubizo byabaye agatereranzamba cyangwa byabuze muri East African Community. Ntekereza ko aba bagabo ni abahanga, ni abagabo bafite ubunararibonye muri ibibazo by'akarere, mu gihe kimwe cyangwa se ikindi bishobora kuzatorerwa inyishyu nk'uko Umurundi akunda kubivuga hariya Ingozi no mu bindi bice bitandukanye bya Burundi.
bahikaze rero makuru yacu akakanya. Hanyuma reka twinjire muri topic yacu y'umunsi imboni mu karere handu tugiye gutinda turatinda ku Rwanda no kutaga Republika ya Demokarasi ya Kongo. Akakanya yo uri kuganira n'abantu ku bibazo by'umutekano mukeya. Ubarizwa mu karere k'ibiyaga bigari abemeye kwambara umwambaro wo kwiga kuri iki kibazo no kugitega amatwi ndetse biba bigaragara yuko ari n'abahanga ku bijyanye n'iki kibazo kumva n'imvano bakureka yuko umutwe w'iterabwoba wa FDLR nyirambwe umutwe w'iterabwoba wa FDLR ari wo muzi nyakuri w'ikibazo cy'umutekano mukeya uri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Uyu ni umutwe w'abanyarwanda wiganje cyangwa se wubatswe n'abahoze mu gisirikare cya Habyarimana ubwo ni ex-FAR batsinzwe urugamba muri 1994 nyuma yuko bamwe muri bo noti bose nyuma yuko abafundateri cyangwa se bamwe muri bo bari bamaze gukora genocide yakorewe abatutsi ku butaka bw'u Rwanda kubw'icyaha no kubona yuko nibafatwa bashobora kubiryozwa. Benshi rero baje gufashwa n'ingabo zari za Minwari izi nizo umuryango w'abibumbye zari ziri ku butaka bw'u Rwanda mu gutubura ko ababikiye ko baje kugarura amahoro. Mwibuke uburyo bamutse ku butaka bwa Congo bamutse ku bwa facilities y'ikitwaga Minwari ikitwa zone operation zone turquoise yabigize mu rwari rukomeye cyane ahazacyangwa guzakiwe ni ibintu iyo niba mukunda gusoma ariko byaho ndabibwira ku bantu bakunda gusoma nyine ntekereza ko mwa mubizi kondusha barambuka rero bagiye ku butaka bwa Congo icyo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yari yakoze n'ubutegetsi bwayo kuva kiriya gihe kugeza na magingo ya nuko batigeze babamenasa nuko batigeze babahungabanya mu buryo bwari bwo bwose and even if bari binjiye mu gihugu bafite intwaro bari babizi ko kandi ari criminals bavuye ku butaka bw'u Rwanda bakoze ibyo byaha ariko none impamvu byari bigoye yuko ari cyo bari kubahura n'uko perezida n'umundi wa kiriya gihugu yari yabanje kohereza n'abasirikare be ngo baze kubafasha kurwanya n'ingabo zari za RPA zari zije kubahura igihugu n'ubundi urumva yuko rero abantu bari bagiye bisanga bari bagiye mu rugo bari bagiye bazi neza yuko bagiye gucumbikirwa. Ndagira ngo tuze kugira common understanding tuze guhuza akantu ku kandi kugira ngo twumve impamvu ndi buze kuza nsoreza kukanukagira gati aba bajeni bashutswe na wenda n'ababyeyi babo kuko ndaza harahantu ndi buze kwinjira mwereke ko majorities y'abashobora kujya ku rugamba bakarwana mu kitwa FDLR kano kanya n'abana bamwe bahunganye n'ababyeyi babo nyuma y'uko ababyeyi bari bamaze gukora ibyaha ndetse abandi hari abiyumvagamo inyuko muntu cyane biyumvagamo ubwoko bati ubwo twebwe turi abo muri iki gice cyakoraga genocide reka duhungane nabo bari bari kuyikora wenda tudasigara ha ntawamenya ababohoye igihugu bashobora kugira gute kwihorera. Urumva niyo mpamvu ubuhunzi hajyamo abagenda ari bukurikiza izindi abagenda kubera nta yandi mahitamo abagenda kubera batazi ngo what's next iyo population yose muyumve mu kitwa FDLR twinjiyemo neza noneho turebe iyi FDLR twibazaga ngo iracyariho yego nibyo iriho mfite ikarita hano mu byukuri abahanga bagerageje kudesigninga nubwo ino karita nge ntago nemeranye nayo cyane ariko ntago turi buze kubura kuyifashisha iyo urebeyeho ukareba ngo ibice FDLR yabihereriyemo ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu byukuri uri kitwa FDLR ya nyayo ariko ndaza kubereka FDLR buriya nta nubwo yatangiye kwitwa FDLR ababizi murabizi hari irindi zina niba ari hari irindi zina abanje kugenera itari FDLR iza guhinduka FDLR inyuma yo yagiye cikamwe bice ku buryo byaye imitwe na gatwe hano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bacitse kubera kurwanira ibice nyine babaga baragiye bigarura ku butaka bwa Kongo kubera ibirombe by'amabuye y'agaciro kubera amashyamba bagoma gutwikamwe amakara n'ibindi byose bakuramo imitungo kwifasha ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. So iyo urebye ibice byinshi hano rero reka nze n'ubanza macirimwo wenda mabwire ukuntu imitwe ijagatira muri ubu burasirazuba bwa Kongo ihekeranye igice kinini kiragaragaramwo umutwe wa M23 ni igice cyegereye u Rwanda icyo gice cyegereye u Rwanda ariko ni kinini hakaba n'ikindi gice cyegereye Uganda kibarizwa mu 23 noneho hakaba ikindi gice kinini cyane cyo kiri kure cyane ADF buriya ntabwo iri hafi y'u Rwanda ADF iri ku gice kigana ruguru cyegereye igihugu cya Uganda ndetse nafite ADF iri mu mitwe irwanya ubutegetsi bw'ibindi bihugu ku butaka bwa Kongo niyo ifite igice kinini cyane yo kipanze ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. None iyo FDLR nakubwiraga yamaze gushanya kwicagagura mu bice abakomeye cyane n'abitwa abanyatura bo bari hano hafi y'ikivu neza bigira akungendera kuri iyi karita kuva ku kivu winjira mu Rwanda urumva ko byoroshye kandi nyatura egare FDLR binyirahamwe n'ubundi barasa cyane kuko ni bya bice nakubwira bitwa abanyatura abazungu kuko hagiye hacagagutamo benshi cyane za pariko none uyu M23 hafi anga hakaza yitwa APCLS nabo barasa n'abari hirya babangikanye na M23 none hakaza abandi bafite igicwe kinini cyane ariyo yitwa Wazalendo ubundi kano kanyu ushaka guhamagara FDLR wabitaba Wazalendo tu simplement ni ibintu biri clear cyane
uretse ko nabuye ubutegetsi bwa Kinshasa nyine hari uburyo babitagatifuza ngo bakitwa ngo be n'igihugu ngo bafashe imbunda ngo kugira ngo barengere barwanire ubusugire bwa Republika Demokratike ya Kongo ariko nge mumbuni yange iyo ndebye yo bari bahujaga iyo bafasha gacukuntu baseribura indirimbo baririmba n'abanyarwanda ukibaza uko nabanye Kongo bari kuririmba ikinyarwanda baseribura gace bafashe bambaye simoko bambaye maduwadu bahawe n'igisirikare cya Republika ya Demokratike ya Kongo ariko bari guseribura mu kinyarwanda baranavuga ikinyarwanda rero yo kuri ibintu neza impamvu unacukumbura ngo urebe niba FDL ni interahamwe bagihari umera nkubabuze kubera iki bagiye bacagagurukamwo izo zanyatura abandi baragenda bibumbura mu kisiko wazarendo nyine Kinshasa yabahaye izina ry'itagatifu reka mbivuge gutyo urwego rwo kugira ngo urari bukomeze buyobywe nkuko byanabaye kandi byagenze gutyo neza aba rero iyo wazarendo cyangwa se AP AP la C sinzi mu mpine ndabona ariko byanditse nibo nabo bari mu bafite igice kinini none ukinegera urwanda neza nuko bivuze iki FDL ntera hamwe bafite ibirindiro biri hafi y'urwanda ariyo mpamvu urwanda rwidekarira ukabwira isi ukabwira amahanga yuko FDL still iracyateje ikibazo ku butaka bw'urwanda Kongo irahakana ikavuga yuko ngo ari abantu b'abasaza hari naho nabonye babita amabandi bavuga yuko FDL ngo ari amabanda atakibasha kurwana n'ibindi nk'ibyo byose so ibyo rero ndagira ngo mubwire ko ukuri kwanya ko FDL irahari nabo ubwabo bagiraho bakanabiyemera yuko bahari ikintu ngira ngo twinjiremo rero ubwo icyambere twanakivuyeho icyambere ngira ngo twaba twanakivuyeho rwose turemeranye yuko FDL iri ku butaka bwa Kongo sibyo niba FDL iri ku butaka bwa Kongo umuntu ashobora kwibaza ngo yabigizwe n'abandi kuburyo urwanda ruhora ruvuga yuko rufite ikibazo rutejwe inkeke no kuba FDL kiri hariye nkurikije uko nzi urwanda nk'umusomyi ukunda kureba urwanda apari yo wenda yo kuba ndurimo mbona udahangarwa cyangwa se prosperite y'igisirikare cy'urwanda n'ubukomere bwacyo ariko nkurikije impamvu FDL irenze imwe ishobora gutera impungenge igihugu cy'urwanda ntabwo ari uko ari igisirikare cyakambuka umupaka kigafata igihugu cyangwa se kikarwana cyangwa kikagira gute kuko inshuro babigerageje murabizi uko byagiye bigenda byo ntawe uribuze kubitindaho ahubwo ideology iri muri FDL nicyo kintu gikomeye impamvu gikomeye nubona inomitwe yindi yacagaguritsemwo bakajya abandi bakajya hariya uribuze guhita ubona ubukomere bw'iyo FDL turi kuvuga magingo cyangwa se turi kuvuga kano kanya nubu n'uburyo bagiye bacagagurikamo bamwe bakajya abandi bakajya hariya bose bagende kuri ideology kandi bamwe baracyavuga yuko batakinjira mu Rwanda harimo umututsi urahita bumva bwa bukana bwa FDL none n'abarwana n'abashaka n'abavuga yuko ngo bazafata ubutegetsi still wumva ko icyo bifuza ari gukomeza gukora genocide n'ubundi bagiye bateshejwe gukora ngo barangize umugambi ijana ku ijana nk'uko bari babyifuze icyo ni kikumvisha ubukana n'impamvu Rwanda ruhangarikishwe no kuba FDL ikiriho kandi yegereye ubutaka bw'u Rwanda so ushobora kwibaza uti niba baragiye muri 1994 irimo abasirikare barabahabye Imana batsinzwe urugamba ubwo ko imyaka 33 baba bagihari yese iki ni ikintu kiri kirangira ngo twumvikaneho aba basaza babaga muri FDL abafondateri bayo benshi bakitse imbaraga ku buryo bamwe barapfuye bagiye bicana ubwabo abandi bagiye batahuka bizira ku butaka bw'u Rwanda bari bagize iri ya FDL abarwara kabije nyine n'abasaza barebye n'ubundi bari bazi neza yuko byo wenda barwaniraga bitarikiya batamashyamba bari yizira harimo n'abandi bakoloneli bakomeye bagiye basiga abandi mu mashyamba baratahuka ibyo ni ibintu twese tuzi duhuriyeho nk'abantu baza amakuru baza amateka nyine y'aka karere kacu kubimeze noneho ikindi ngira ngo mubwire FDL abantu bagize aka kanya nakubwiye ko irimo ex-FAR ari nabo bafondateri bari ku murongo w'imbere mu gutuma ibaho ariko abo ngabo n'ujya mu mibare niba umuntu wari uri ku rugamba kiragiye yari afite imyaka 28 cyangwa 30 akakanyere mu myaka 50 na cyangwa 60 ndetse na satira 70 icyo ni igisobanuro cy'uko abo basaza batajya ku mirongo y'urugamba ngo barwane binabaye ngombwa kuko ngo babone inzira yo kugaba ibitero ibyo birumvikana FDL ikongera ikabarizwamo abana bahunganye n'imiryango yabo ababyeyi bababwiye ati nimuze tugende igihugu ibintu bimeze nabi abana ntabwo bari kubasha kwifatira imyanzuro icyo gihe bagombaga gukurikira ababyeyi bakambukana hakurya ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo icyo ni igice cya kabiri abandi bantu iyo ugerageje gukora ni research ngiye nagerageje gukora ngo ndebe byaba bimeze gute abandi bashobora kuba bagize FDL nabavutse kuri ino miryango yahise yagize amahitamo yo kubona bakoze ibyaha bagahungana n'imiryango yabo bano babyeyi bagahungana n'imiryango yabo bagira hakurya bagashakana cyangwa se bakaba bakongera bakabyarirayo abandi bana mu kubyara barabaruga baburugira ku ishyiga ati murabona rero twebwe twaje aha ngaha turi ubwoko runaka ati impamvu tugomba kuba hano iyi ABCD abo bana rero bahita babona yuko hari wenda amahitamo meza nabo ari ukuba mu cyitwa FDL ikindi kintu kigize FDL naba hari bamwe bahisemo gukomeza kuba extremiste bari ku butaka bw'u Rwanda barebe babona ibyo gukurikiza no kubahiriza amahame ya leta y'ubumwe birabagoye
yego exactly hari abantu buriya bigira umutima we kuburyo umuntu ushobora kumusasira ukamworosa akavuga toya namenyereye kuba mwisayo aho ba extremiste rero babayeho ku butaka bw'u Rwanda bahitamo guhunga nta nubirutse inyuma rwose bo nta nibyaha bari bafite by the way baravuga ati guverinoma y'ubumwe ngende kubona nta bibasha ngende umuntu wigirira ikintu cyo kumva ndi umukutu ndi umututsi ndi umutwa ubwo ronge sinabana ubwo nge nkoresheje wendi icyo kintu nakita nk'ubwoko bwigeze kuba mu Rwanda kugira ngo nkumvishe ko hari uvuga ati uriya muntu uri hakurya niba uvuga ngo sinagaruka mu Rwanda rukirimwe abatutsi ndagira ngo umve iyo ntuza iyo ideology standard iriho hari nabandi rero barebye kuba mu Rwanda bavuga ati oya ngiye kuko niyumva mu bwoko ntago ndakomeza kubamo harimo bariya mbona kuriya tudahuje bahitamo gukita bava muri gahunda ya leta y'ubumwe bavuga ati ngiye sinabasha gukurikiza aya mahame yo kubaho ntitwa ubwoko runaka bahitamo guhunga bakurikira ikitwa ubwoko cyaho ngiye ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo uri kumva abantu ndagira ngo nkweretse mbanze ngwishusho y'abashobora kuba bagize ikivunge cy'abarezwa muri FDL Nyarama abo boss ubushakashatsi bwanjye ni nk'aba bwagoyeho abahoze muri XFAR abo bafashe bataze ibintu bivanaho byubwo n'abana babo cyangwa se ni imiryango yabo muri makeya kuko bose ntabwo bari criminals ahubwo barabahungana mu rwego rwo kugira ngo wenda ni nk'uburyo bwiza bwo kubasavinga barabambukana babajyana hariya bagezeyo bashyiramo icengezamatwara ati mugomba kujoininga tukaza subira tugafata igihugu n'abavukiye hariya muri ariya mashyamba n'abandi banangiye imitima yabo bakanga gukurikira amahame ya guverinoma y'ubumwe bakanga kwemera kwitwa abanyarwanda batiswe ubwoko runaka barambuka bakurikira abambutse hakurya bajya kuba joining ngiyo FDL bayigize aho ni research yanjye nawe ushobora gukora yawe ukavuga ati ngiyewe mbona baba bagezwe na ABCD noneho rero tumaze kureba koko niba baba bagezwe na ba runaka hanyuma ushobora kwibaza ikintu gikomeye cyane guverinoma y'u Rwanda leta y'u Rwanda igihugu cy'u Rwanda n'igisirikare cy'u Rwanda tuzi kitoroshye bakabaye bafite impungenge z'uko baterwa na FDL koko bagafata ubutegetsi oya reka mvuge ngo oya ntabwo iki aricyo cyahangayikisha guverinoma y'u Rwanda n'igisirikare cy'u Rwanda no ntabwo ndi umuvugizi wa RDF ntabwo ndi umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda ariko ku meza y'imibare n'ibimenyetso no ngiye kukubwira uburyo burambuye impamvu ari no nituza gusanga umubare munini w'abari bagize FDL ku byo kujya ku rugamba ku Rwanda turaza gusangamo iyo XFAR nakubwiye ngo umuntu wese washobora kujya mu gisirikare kiriya gihe wenda wari muto yari afite imyaka 20 dushyiremo n'aba 33 na 40 na 35 abo bantu tayari bamaze kwerekeza mu zabukuru ntabwo umuntu wamuha imbunda ngo ajye ku rugamba mubwire ngo agiye kubohoza igihugu mwabonye ko n'abasirikare bakuru bo ku rwego rwo hejuru ndetse bana leta yarinze mu mbwirwaruhame bagiye bagarukaho mu gihe cyo kwibuka bagiye babivuga mu minsi 7 yo kwibuka tuvuyemo bakundaga kubivuga ati basaza benshi bamaze imyaka 33 ubwo bafite gahunda yo kugaruka ku Rwanda bagafata igihugu barwana bate impamvu mubwiye ko iki kintu atari cyo cyahangayikisha igihugu kuvuga ngo bazaza kuriho ubutegetsi ntabwo ari cyo kubera nta barwanya FDL kano kanya ifite wavuga bajya kuri field kuri battle of field bagangana n'igisirikare kizima nk'igisirikare cy'u Rwanda ariko bafite ikintu kibi cyane cya ideology ari nayo iri kurimbura Congo ari nayo iri kurimbura Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuko duhereye impamvu ari abantu batabasha kujya ku rugamba niba abo basaza bafunze FDL n'interahamwe bararitayarinze cyangwa se nubwo bose mbona bakomeza bagakukuzuza rero iyo bari guhungana bitwa ba Omega no kubashyira mu ngobyi bakagenda baterera imisozi kugenda ubwabo ntibabibasha barashaje abantu baravuga y'imikore barabishe barabiyiciye nibo bona bari bakuriye za crap nibo bari kubasha kujya ku mirongo y'urugamba bagahangana n'umwanzi we ndiwo bita umwanzi bakaba barwana nk'uko bakunda kubivuga icyo gice kimwe mbanje kukwereka cyo tubonye ko kitajya ku rugamba ngo bishoboke aho basaza nyine ba fondateri ba FDL tubonye ko imyaka nyine itabi bemera ngo bajye ku rugamba bahangane twinjire ku gice cya kabiri cy'abagize FDL aba bajeni bahunganye n'imiryango yabo bagira hakurya bakabashyiramo ideology y'uko bitwa wenda bahutu bagomba kuzaza gukuraho ubutegetsi bw'abatutsi nk'uko baba babyigamba babivuga sibyo uretse ko bibeshye kuko uteye igihugu cy'u Rwanda uvuga ngo uje gukuraho abatutsi waba wakije wagira mu kaburu uri kwirukankaho kuko bose urazusange ni abanyarwanda usange barasa usange barareshya harimo abagufi harimo abarebare inzobe n'ibikara baravanze noneho uje ubwonko bwawe wari waburuza uvuga ngo noneho nje mpiga umuntu mpiga ndagendera kuri ibipi mukicanga bikagucanga niba hari ikintu gishobora kukugora no kwinjira mu gihugu cy'u Rwanda uri kurubanura ngo uriya ni buriya bwo kuriya ni buriya bwo wahura n'akaga gakomeye cyane wahura n'akaga gakomeye cyane wende ushobora kuvuga ngo ndagenda ndondera mu barokotse abarokotse bamwe bashakanye harimo n'abagiye banashakana mu bavaga mu miryango y'ababahigaga u Rwanda rwabaye igihugu cy'abantu bamwe cy'umuntu umwe kuruta uko icyo kuvuga ngo ni igihugu cy'ubwoko byo byararangiye uje ndagira ngo njye mbibira amakuru nk'abari muri FDL rero ndamuhamukiye aho ho ni nako kaga ka mbere gashobora kuba kana bagora naho mwasangira mwasanga mwatangiye kwica wenda bamwe mu miryango mwaba mwarasize n'ahamu mwabyitiranyije
So icyo narengize ngo nkwereke none reka twigire ku gice cy'akabiri gishobora kuba cyaba kirimo barwanyi ba FDLR nakubwiye abo bana bahunganye n'imiryango yabo nkubwira n'abandi bavukiyeyo aba bana cyangwa se abo bajene impamvu bagwa mu kaga gakomeye bibishye bagatera bagacakirana na n'iyi Rwanda Defense Force ku mpaka cyangwa aho bahurira hose aba bajene mbona ndaza ninza gusoza ndaza kwibira kandi uko akabanga kamwe na guverinoma y'u Rwanda na leta y'u Rwanda ihora ibabwira ati mwakiteye ko igihugu ari fresh ibintu ari amahoro bamwe mu bari muri aya mashyamba banasize bakoze ibyaha bya genocide bishyurirwa na guverinoma y'u Rwanda ibyo ni ibintu bizwi murabizi mwese wigeze ubona muri URSR hari umuntu bavuga ati hanyuma we kukomoka kuri mwene runaka asubira inyuma ibyo ni ibintu mwakabaye mubonerega mukaba mwanatangira ubuhamya so mutaza kugenda kubivuga kuko ndi Kigali na cyangwa wenda hari uwa ntumi ibingi nuko ngiye kubabwira ukuri ya itimba mura kuri filite aba bajene rero nari mubwira icyiciro cya kabiri gishobora kukirozwa muri FDLR na abajene kano kanya bo bababwiye ibintu byo mu myaka 30 bakiri kugenderaho biri in negative way n'ibiri mu kubutaka bw'u Rwanda byanyabyo cyambere babakize mu icengezo matwara byukumva yuko ari ubwoko runaka yuko babarwanya intambara baba bari kurwana n'ubundi bwoko cyo kirapfuye cyo cyabicisha pe mukashirira mwese mugiye mwaba mutari icyo muvuga icya kabiri tugendeye ku mibereho babayeho ikintu kitwa ikoranabuhanga ni hafi ya naryo mwabonye ko abasirikare bo ku rwego rwo hejuru bagiye bava muri FDLR bagafatwa bakaza ku butaka bw'u Rwanda mwarabibonye bazaga benshi baragiraga bati ikintu kigoye no kubona amakuru y'igisirikare cy'u Rwanda abajene rero nabo nubwo bari mu myaka nakiti yo hasi yo kuba nyine bakaba bagiye izo mbaraga zo ku Rwanda nta makuru baba bafite turagendera ku ikorana buhanga rike yari mu butaka bwa Congo turagendera ku buzima butanari bwiza babayemo muri aya mashyamba ibyo byose nitubigendereho tubone yuko nubundi nta facilities bafite zibemerera gukora urugamba urugiro rworoshye ndabaha nurwo bagiye batera za kinigi n'ahandi hatandukanye nurwo bagiye bagerageza gutera za bweyeye abataragiye barasirwa hariya ngo bahagwe bagiye basubirayo n'inkomere abandi barafatwa baraza bashyikirizwa inkiko bajyanwa za mutu bo kubagororerayo urwo ni urugero rukurika n'abarimwe bafite amaraso yo kurwana nta nzira n'iyi n'imwe nta facilities n'iyi n'imwe bafite yo kuba bakora urugamba aho ngaho ntekereza ko tukiri kujyana kandi tukiri kubyumvikanaho bamwe barashaje basazanya ideoloji gusa barabizi neza yuko ntaho kumenera icya gatatu noneho gisumba ibintu byose izi ngabo za FPR inkotanyi zabakubise kiriya gihe nabo ziri kwiyubaka zikoresha ubwoko ugasanga wenda aho wasanga zikoresha nk'ubwoko bumwe bw'imbunda ikoranabuhanga ari hafi ya ntaryo ituma nahari hafi ya ntaryo zikaba kubita kuriya bakabakunguta nk'abakunguta urwiri bagashiramo ntuze kunyumvisha ko aka kanya n'iyi Rwanda Defense turi kubona kuri iyi standard ari kuvuga ngo barye mu mitsi bahangane n'abo bantu bari kwirukanka muri ariya mashyamba ibyo ni ibitekerezo bwite bishingiye ku musesenguzi nuko ndimo ndabibona wenda sinzi niba nawe ufite kubibona ndaturaza guhurira mu bitekerezo icyo kintu kugira aho ngaho turacyari kucyumvikanaho yes turacyari kucyumvikanaho I think turacyari kucyumvikanaho ku buryo bwagutse urumva kandi aba bajene n'urugero rwiza nuko benshi mu bagiye bavayo abandi bashobora kuba wenda nibagiwe nk'icyicuro nibagiwe cy'abashobora kuba baragize amahitamo yo kuba muri FDLR nabagiye bakora ibyaha muri leta y'u Rwanda bari bafitemo n'inshingano bari bafitemo imirimo myiza bahembwa neza kubwo ko leta y'u Rwanda ikintu cyitwa guhana no guca umuco wo kudahana iki tukizuranye urwego waburiho rwose uba ufite inyenyeri ku rutugu buri umusirikare ku rwego rwo hejuru buri meye buri minister iyo ugize ahantu utandukira ugakora ibicuku biri n'amahame y'igihugu urabiryozwa ubaza inshingano bamwe muri bo rero murabazi nta zina ndi bo mentioning hano ariko harabagiye babona yuko bahimukiye igihugu badisappointinze igihugu mu nshingano cyari cyabahaye bahitamo kwambuka umupaka bamwe bagenda bisanga muri iyo mitwe ishaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda iyo abona inabi bagiye nabo baza mu cyiciro cy'abagize ino mitwe ishaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda abo nabo bafite amakuru meza yuko gutera u Rwanda bisa nko gutsinzi ho bidashoboka nyine abo nabo si impamye kuri bo bantu bajya ku mirongo y'urugamba rero ngo bavuge ngo turateye noneho ntabwo nababwiye ko turi bugiye tuganira ingingo ku ngingo turebe kuki FDLR ihangarikishije u Rwanda turanamira nk'abaconcluding ndanabibiri banga by the way kugira ngo ntaze no kurikibagirwa gutera kwa FDLR ku Rwanda egare kwiyahura nkuko n'abanye mu basirikare banyu bahageze babaga muri FDLR bageze ku Rwanda bakabibona ibyo byose ngira ngo ni amakuru mwakabaye munafite kugeza amagingo aya ariko none ikindi kintu gikomeye ushobora kwibaza nyuma yo kubona ibi byiciro byose bibarizwa muri uno mutwe w'iterabwoba erega no mutwe w'iterabwoba kuko ntabwo ari ibyemeje ibi ngibi byemejwe n'umuryango w'abibumbye none niyo yashyize FDLR n'iramwe ku rutonde rw'imitwe y'iterabwoba ibarizwa hano kuri ubu butaka dutuye ku isi ngari icyo cyose ikiruta byose rero
muri ibyo ngibyo ushobora kwibaza urumva baragiye ariko se ubundi ukibaza kuki bakomeza kubaho twabonye ko bafite ibice binini bari kugenzura ko ibyinshi muri ibyo bice byegereye ubutaka bw'u Rwanda n'iyi mitwe yagiye yiyumurika igihe icyagagurika mu bice kuriya nayo still ibirindiro byabo biba biri hafi y'u Rwanda Rwanda rufite impamvu irinze mwe yo kugira impungenge kubira umutwe wa FDLR nubwo twabonye ko bacagagurutse nubwo tubonye ko barwaye nyibabo nyine bafite byinshi bibagonga kuko bo bakora urugamba bakarutsinda ariko bafite ikintu twita ideology kinakomeye kuruta ibindi byose ni muri bo bwikinyi bwo gukorerwa abatutsi bo mu burasirazuba bwa Congo n'abandi bavuga ikinyarwanda ibi byose byabaye imvo n'imvano yabyo ni kuguha indiri FDLR interahamwe nuvuga ngo hari genocide bakoreraga abatutsi ku butaka bw'u Rwanda bambutse hakurya wa mujinya no gushaka guhora n'ibiki byose urumva bo bayikomereje urwo ndestire ariyo mpamvu ninza kubereka nari mfite ingingo hano ivuga ngo uruhare rwa Congo kukomeza kubaho kwa FDLR interahamwe kuba kiriya gihe barabakiriye bari bazi ko ari inshuti z'akadasohoka ni guverinoma yari inshuti ya Mobutu bari inshuti of course ariko birengagiza amabi bamaze gukora hari umugani njye nkunda kubabwira ngo azirunga zuhishira urupfu rukumaraho urubyaro nibyo rero FDLR bari gukorera Repubulika ya Demokarasi ya Congo Tshisekedi yaraje abagarira imbuto z'ibiryi cyangwa za mbuto ziba ari ziriho amawazi ko ari imbuto zishobora kuzasoromwaho umugisha cyangwa se ibindi bintu byabyo byose Tshisekedi aka kanya ni umugabo udafite ubushobozi bwo kwiyambura no kwikiza FDLR he can't niba ubona Tshisekedi yabikoroza umbwira ati ruga Tshisekedi abigenje gutya ABCD yabishobora abikoze ubwo ndi kuvuga ariko muri buriya buryo bwe naziriya complexe de superiorité ze zo guhora yumva u Rwanda ni igihugu giciriritse cy'ikinyagitugu cy'indyarya n'ibindi nk'ibi ziriya complexe de superiorité zo kumva ko afite igisirikare gishoboye gifite ibyangombwa byose zo ariza kumije kugenderaho na bushobozi na bukeye abone bwo kwiyambura FDLR n'irambwe ubwo zirakomeza zimuvuruge zimukoroge kugeza igihe kirekire nyine so none rero niho narindi kukubwira ngo tugiye kwinjira ku ngingo ikomeye aha niho mpita nkenera uruhare rw'abajene muba munkurikiye n'abandi bakuru ariko mukoresha imbuga nkoranyambaga munabasha gusakaza amahukuru umuntu yakibaza kuki leta y'u Rwanda ihora ivuga ati abantu muri mu mukundo bunda mu mashyamba mwatashye harimo ibice bitatu by'abantu banga gutahari ku butaka bwa Congo ngiye kubatomorera neza biri no mu mbogamizi zituma bari abantu badataha icya mbere harimo abantu bakoze ibyaha bya genocide baragira bati ningaruka inkiko zireta zincakira ubutabera burahita bunchakira bumfata uwo muntu kumubwira ngo garuka tugukatire byo biragoye namwe murabyumva turabyumvikanaho icyo ni igice kimwe ntanatinda kuko hari abagiye baza inkiko zikabakatira bamwe bakaba barandangije ibihano byabo n'ibintu umuntu atatinda icya kabiri kirimo gikomeye cyane hari ba bantu nukubwiye babibyemo ideology barayifata bayigiriza umutima kano kanya bakaba biyumva mw'inyuko umuntu kuruta uko wamubwira ikintu icyo ari cyo cyose kuri iyi si atuyeho ariko bari yuzumva mu speeches yabo bavuga ngo tuzasubira ku butaka bw'u Rwanda ubwoko runaka butagihari n'ibindi nk'ibyo byose ideologically wumva yuko we yapfuye imbere yuko yanahura n'isasu ku mpaka rikaba ryamwica uridi we nyine uba wumva yarabaye forged ku sinzi uburyo nabikubwiramo uwo ni umuntu wa kabiri we yabaye umwe extremiste w'ikintu twita ideologiya yamufashe nyine ramutsikamira umuntu wa gatatu harimo nabo bajene nakubwiye ni umuntu udafite icyo twita information udafite amakuru kuko hari benshi cyane bagiye baza kutaka bugwa neti batubwira yiga yuko kuza mu Rwanda ari ugupfa ntaho waba bidashoboka bitana bawo uwo muntu biragoye ko yataha hakaba n'abandi bafite amakuru y'ibyiza biri mu Rwanda ariko iyo bagerageje gutahana aho bigorana kuko buriya aba bantu basaza kenshi bakibundabunda hari barabwiye ati nimugatahe nimukagende dore mwaba mudusize ese noneho rero bakomeza kuba barukurikira izindi akavuga ati nti ntaba kamenya makuru hari nabo bagiye bica nyuma yo kuvumbura yuko bari bagiye gutaha bagiye gusubira mu Rwanda ati muraba mutugambaniye bagamahariye nyine bakanga ubwo rero bakavuga ati amahitamo yonyine dufite ni ugukomeza tukibera muri aya mashyamba kuko kuyasohokamo bwo byo biragoranye urimo urabyumva neza mu bushakashatsi bwanjye nibura nibyo bice mbona bikifite urukuta rwo kuba gutaha bikigorana hari abakoze ibyaha bavuga ati ningende nkiko zirahita zimfata zinkurikirana sebyo harabiyemeye kuba ingaruzwa muheto n'imbata zironda bwoko tubigishinge kuri ya ideology hakaba n'abandi badafite amakuru bari yugusa for nothing nyine bavuga ati babiye bacu turababona hari n'ibindi batubwira bitari byiza ku Rwanda hakaba n'abandi bafite amakuru ariko buri buryo bwo kumenera ngo bacomoke ikibi bave mu ishyamba batari mu gihugu cyababyaye
ariko none iki ikibihedinze byose hakaba mu ruhare rwa Republika ya Demokarasi ya Kongo guverinoma yamaze kubasasira abenshi bagiye mu myanya ifata ibyemezo abenshi bari mu basirikare barinda umukuru w'igihugu cya Republika ya Demokarasi ya Kongo aba bantu bumva bice ku ntibishyushye iryushye kukubwira ati nimusubire mu gihugu cyanyu bwa byo nabyo ni ibintu bikomeye cyane aravuga ati hano bama ibirombe hari ahantu mfite nororera inka mfite ikikoyo hari ahantu ndumuyubuzi nyine yahora rero nibishyushya akavuga ati subu ningenda mu Rwanda bizahita bigenda neza gutyo ndakumvisha uruhare rukomeye rwa guverinoma ya Republika ya Demokarasi ya Kongo ikindi babaye ibikoresho bihembwa babaye abayede nyine kuko biriya byose bakuru barabihemberwa guverinoma ya Republika ya Demokarasi ya Kongo isanzwe idafite igisirikare isanzwe ifite abaturage nyine naho biragorana kumenya uburyo babaclassifying ngo uvuge ngo babafasha iki ngiki bano bafasha iki ko biragoye rero Kongo Kinshasa buracyakwirika yuko gikeneye FDLR kubana nayo gukorana nayo birenze birenze nyine uko twatuba tubyumva izo ni imbogamizi cyane zikomeye kandi so rero y'imibare yugendeye ku mibare tukaba twagendera kuri ubwo bwinshi bw'abasaza baba bagize FDLR abo bahuze muri cyangwa se ni XFR nyine bagiye bakikoramo ugomba gukora fondateri ba FDLR nibe hamwe munahita avuga ati se kuki bo wenda badatahanye impamvu badatahanye nini yo wahita yumva ariko no rugahita bibaza ati se ubwo abonye ne Rwanda ni rwabireka rukikurikiranira ibindi bikorwa kuko umva nta mbaraga nyinshi bagifite ntabwo igikomeye ari ubwo buke bwabo ntabwo igikomeye ari uko kuba batabasha kurwana igikomeye niyo ideology nakubwiye as well as bukomeza kuyisensibilize ati gukora sensibilization bayikwirakwiza muri buri nguni mu karere k'ibiyaga bigari niko ya virusi u Rwanda rwakomeje kuko rwamaze kubona amateka yabaye ku Rwanda ruzi ingaruka za ideology ya genocide niyo mpamvu rufite runagaragariza amahanga yuko biteje inkeke kureka FDLR igakomeza ikabaho ndetse ikanabaho muri iyo buryo niriyangega ibitekerezo yayo barakubwira yuko bo babashiye kwinjira ku butaka n'ubundi bakongera bagakora genocide what do you think that bavuga ko bikunze bo bakabonaho bumenera stili gahunda yabo bayikomeza you think ibyo bintu byorokeza ntabwo ibyo bintu rero ari akantu koroshye bavuga ngo urabona ngo mubare ngo bigaragara ko ngo bari bake ngo bashaje n'ibindi nk'ibyo ikibazo si ugusaza ikibazo si ngana ubukibazo ni biri mu ntekerezo buriya bajya bakubwira ngo ufashe agakara kamwe kari kwa kumuriro agakara kamwe kari kwa kumuriro gatwika ishyamba cyangwa se agakara kamwe kagashyira mu mifuka irunza ahantu kari kwaka kaba gafite ubushobozi bwo kuba katwika ya mifuka yose possibility bishoboka no gufata rya karukarizimye cyangwa suka ikoramo kore ukare throwing away ukarijugunya kure yaho ridashobora gutwika ayo makara abantu batatu rero bafite ingenga bitekerezo ya genocide cyangwa se ingenga bitekerezo mbi bashobora kuyibiba mu gice kinini cy'isi akaga kakavuka ariho guverinoma y'u Rwanda ikomeza kugira iti iyi FDLR iteje ikibazo mu karere ku buryo bukomeye nimuzi n'impamvu muzi umutekano mu cyoborezwa mu rasira z'u Republika ya Demokarasi ya Kongo ntekereza ko tugiye kuryana so rero ikintu gikomeye ngira ngo tuzi gusorizaho reka ibyo byose tubice hejuru tuvuge ko babonye uburyo babonye support kuko babana zifite ngiye ari ahantu nigeze kugira gusa n'uhuza ibintu ndareba ni kuba Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku muryango w'abibumbye ndetse n'iyo MONUSCO iri ku butaka bwa Kongo ari nabo bafashe ikaramu yabo n'impuguke zabo bagashyira FDLR ku rutonde rw'imitwe y'iterabwoba ariko ntibagira ikintu n'iki na kimwe bayegize risaho cy'ingufu zirimo igitere zirimo kuyihiga zirimo gufata abarwanyi bayo ngo bajye kubafunga cyangwa se ngo babakatire muri ICC n'izindi nkiko mpanabyaha hirya no hino ku isi nk'uko babagenje mu barwanyi ba CNDP sibyo barimo ba Bosco Ntaganda n'abandi nari buze kwiriga ngarukaho kuba nta n'uyu n'umwe tubona muri FDLR nibura ku buryo bwa nyago kandi ngo babikore bashaka guteka ingada wundi FDLR interahamwe ibyo birinze kuko bari babishyiriye ku rutonde nuko nyuma babaje kubona yuko ari igikoresho cyiza cyane muri gahunda zabo zose ku butaka bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo that's why nuko jyewe nakomeje kubera iki se Amerika iri hariya UN iri hariya bafite abasirikari bakabaye begize risa force ku buryo bwa za gisirikari bakabashyiraho imbaraga ati bigende gutya nimuvane muhagare bamwe bakaba babafata ariko ibyo ntabyigeze bigira gute bikorwa that's it icyo twasorizaho rero kiri muri ambisiyo yabo kiri muri gahunda yabo kuva babaho kuva muri 1994 imyaka 33 irihiritse gahunda yo gutera u Rwanda no gufata u Rwanda ibi mu izina ryiza ry'ikinyarwanda cyiza mu kinyarwanda cyoroshye kugira ngo wenda batajye babikururutsa bafite gahunda yo kwiyahura kurangiza ubuzima bwabo kuko ntago simba sezeranye ko abajene twabanye kuri bashobora kujya ku rugamba bashobora kwinjira ku butaka bw'u Rwanda batanafite amakuru reka twemere ko bafite imbaraga pe kuko bagifite amaraso matoya buriya amaraso matoya ni ikindi kindi ariko zimpamye ko abo jeni bameneye bakambuka bakinjira kuri ubu butaka bw'u Rwanda bakasanga uyu mujeni wa Rwanda Defense Force uzi ibyarimo uzi icyo arwanira
urwanira igihugu utarwanira ubwoko runaka. Noneho abahungu barimo abakobwa bagambuka bavuye mu kitwa FDL baje kurwanira abo bita ubwoko runaka bwabo bemera ko bakicayemo. Uru rugamba kurutsinda byabagora cyane. Ibi ni bya bindi bita gushimashima kuruvu. Uteye igihugu urwanira ikitwa ubwoko uhasanze umusirikare urwandira igihugu. Bimwe no bintu byatumye no ntambara na FDL ibonye n'abarwanyi benshi ariko bagifite iri ideology n'iri mentality. Ikintu cya mbere cyabicisha cyane abatsindisha urugamba ni ukumva ko bari kurwana. Ese umuntu ababaje icyo baba barwanira ni iki? Gufata ubutegetsi nk'abandi bitwa abantu. Dufite abasirikare benshi cyane bari mu gisirikare cya Habyarimana bari mu ngabo z'u Rwanda. Ndabeshya se? Barimo benshi kandi banakomeye. Bari ku rwego rwo hejuru. Bafashwe neza, babona neza, bashyira n'ibintu neza ndetse banakora ubutumwa bw'igihugu neza. Ufata uyu muntu ukava muri FDL ukambwira ngo uje kurwana nawe, waba ugiye guhangana n'amaboko y'icyuma. Simpamye kubana mucika, simpamye kubana asubirayo. Ibyo nyirabyibwire abantu bajene bakiri mu kitwa FDL nk'umujene uri kurwana no ku butaka bw'u Rwanda. Ntabwo naje ngo mpangane namwe cyangwa se ngire ibyumbabuza byanyu ntazi mukurikiye. Ariko nge nta nyungu nabone mu maze imyaka 30 mwirukanka inyuma muri aya mashyamba, bamwe bapfiramo abandi babayeho nabiyo. Nta internet deja benshi ntibazi naho isingira ava ingira ajya yeke uburyo bwiza kuko benshi muri abo nta n'ibyaha bafite ku butaka bw'u Rwanda. Ntekereza ko mahitamo meza ari ukugira batirika dushaka imbaraga izo arizo zose tuve muri aya mashyamba twinjire mu gihugu tujye kwifatikanya n'abandi kubaka igihugu aho kuzagenda twihawe ngo tujye gutera Rwanda Defense Force. Iyi nama yo naye bagira niyambaye umwambaro w'ukindi cyari cyo ngavuga ati reka reka uwo so wo nyokukubeshya ngo urabona ngo ngiye ngo ari umukecuru ngo byagenze gutya urabona hari iyo nabonye yo baba manipulating bavugira ngo inkota nyingo n'abantu babagome gutya ukiyambura ibyo bintu byose ukaza ukajoininga igihugu n'urubyiruko rw'igihugu rutakigira ubwoko rubarizwamo rubarizwa mu bwoko bwo kuba ari Abanyarwanda. Hanyuma ugakora iki? Ukaza wa changing the mind yo kugira uti biransaba iki kugira ngo mbemeze gutera imbere? Igihugu gikeneye iki kugira ngo nanjye kiboneho ibyo kinkeneyemo? Kinkeneyeho iki kugira ngo nanjye nyake ibyo nkeneye? That's my opinion. Kugira ngo byanga bikunda ibi bintu nibimara gukunda cyo ni igitekerezo cyanjye nk'umutangazaje. Nibimara gukunda niba hari n'abandi batekereza nkanjye baba jene birirwaga bitwa muri icyo kintu bakavamo bakitahira abo bigishije irunda bwo kubazavuga atari ko bari abantu ntibadushutse nabo batangire kugenda basubira inyuma gake. Iyi M23 yavutse igira iti murimo murica bavuga ikinyarwanda bitwa abatutsi nabo bashobora no kugenza akarenge gake. Cisekedi gurumva yaba sigariye havuga ati ibikoresho byanjye birashize biragiye buriya yo wabuze amaboko y'abayede bari kugukoresha mu mafuti yawe ukabona nawe yakora wenyine hari igihe nawe usubiza agati imimembero. Hanyuma akarere kacu k'ibiyaga bigari mujye kubona mubone kabonge amahoro cyangwa se karongeye ibintu bigenze neza. Abarusha amateka ndabasanga mu bitekerezo mumbwire uko ibintu bimeze, ibitekerezo byanyu turanabisangira turebe uko byagenda cyangwa se uko byamera neza kandi cyane. Imana iduhane umugisha. Blessings over blessing. Gukurikira Mahabura TV ni amahitamo meza. Ngiye rugamba nibuze kwigarukira mu masaha ari imbere. Reka mabwire ngo ciao ciao.